dushinge Leta Zunze Ubumwe za Afrika kabiri the United States of Africa 2 mu bubanyi n'amahanga aba mama n'abakobwa bose bafite impamya bumenyi n'ubushobozi zabo mushonzo muishwe akazi karahari mu bubanyi n'amahanga muri ruda abaruda n'abaruda kazi mwese mube muri tayari birumvikana imirimo mugiye kuyibona ku isi yose mu bubanyi n'amahanga mukora imirimo mukorera igihugu cya Repubulika y'u Rwanda kuko tuzakigira umurwa mukuru wa Afrika na Afrika ikazaba umurwa mukuru w'isi bityo rero mugiye kuzenguruka amahanga yose mwerekana umuco gakondo kanani y'abanyarwanda umunyafrika kiremwa muntu cyubahwe ku isi yose nabafite impano n'ubushobozi mwese muhawe ikaze muri ruda Abaruda n'abaruda kazi kwisi yose ni mwubawe hose aho muzajya mugera hose kwisi yose muzuba